kumunsi wa none tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri ni umunsi twibuka intwari zabohoye igihugu cy'u Rwanda tukaba turi amahoro tukaba dufite ibikorwa remezo tumaze kugeraho kandi bikomeye cyane tukaba turi ku rwego mpuzamahanga aho amahanga atugana yifuza gushora imari yabo mu Rwanda ni ukubera ikintu kubera amahoro dufite ku munsi wa none rero dufite umuhanzi Kizito Mihigo ku ndirimbo ye nshyashya yatuzaniye ariko ifitanye isano rinakomeye cyane n'umunsi wa none ariko tubaje mu ndirimbo inuma Kizito Verukano muri 2018 umwaka mwiza Verukano muri 2018 ariko ndumva byarihuse cyane nanjye ndumva ari nkaho rejo twagize ikiganiro cyiza ndabyibuka turimo turirimba indirimbo zisingiza Imana ariko mbabwira ko nzajya nyuzamo n'ubundi nk'umunyarwanda nanjye ukunda igihugu nkifatanya n'abanyarwanda mu bihe bitandukanye hanyuma Kizito ntajya ngo tubwire mbere yuko tureba indirimbo yawe umunsi wa none tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri umunsi w'intwari utekereza gute ukwibutsa iki iyo uno munsi wageze mu gihugu cy'u Rwanda nta Kizito yari mu rugo yicaye atekereza iki aba yumva ari iki kimwe ku mutima ubundi nk'uko twavuze ubushize njyewe ikintu kinyisipayaringa kimpa guhanga nuko mba ngeze mu bihe runaka bikampa nkumva insanganyamatsiko nkumva ibirimo biba ndabyiyumvamo nkumva ukwisanisha nabyo kuko ikintu kigora ku muhanzi burya ni teme ni filime ni insanganyamatsiko yego iyo insanganyamatsiko yiyumvamo burya ibindi biroroha njye rero iyo ngeze mu gihe igihugu cyacu kizihiza ibirori runaka cyangwa se kibuka ibintu runaka byo mu mateka numva nanjye ndi konsande numva bindeba noneho rero nkajya uti ntwari rero by'umwihariko reka tubanze tuvuge intwari nk'abantu basanzwe yego ubundi iyo tuvuze intwari ni ijambo ry'ikinyarwanda rivuga umuntu w'ingirakamaro iyo umuntu bavuze ngo ni intwari twumva ko afite akamaro nk'umuhanzi urumva ko binyanterepera ariko noneho tugiye muri konteksi y'igihugu iyo tuvuze intwari z'igihugu ni ukuvuga abantu bagiriye akamaro igihugu babaye indashyikirwa mu bikorwa no mu myitwarire mu mateka y'igihugu urumva rero nk'umunyarwanda ukunda igihugu kandi wumva arebwa n'iterambere ry'igihugu nta kuntu bitandeba njyewe rero ubutumwa nahimbye muri ino ndirimbo nari nashatse guhamagarira abanyarwanda bose mu byiciro byose by'ubuzima kuko buriya mu bihugu byacu hari igihe abantu bavuga intwari bamwe bagahita bumva bati okay intwari z'igihugu n'abanyapolitiki n'abasirikare abenshi niko bashaka guhita babyumva bati ubwo ni umusirikare warwanye cyangwa ni umunyapolitiki ariko siko bimeze muri iyi ndirimbo nashatse kwerekana ko buri munyarwanda mu mwuga akora mu cyiciro cy'ubuzima arimo ashobora kugira uko yitwara akahesha igihugu cye ishema yego navuze abahanzi mvuga abakinnyi b'umupira kuko umuhanzi ni umuntu ugira ibikorwa bigira impact ku bantu ushobora gutanga ubutumwa bwiza bukagirira akamaro sosiyete umukinnyi ibaze tugize nk'umukinnyi utwara Ballon d'Or n'urugero yabahesheje igihugu cyacu ishema navuze abashinzwe isuku n'isukura abantu bazi bose ukuntu umujyi wa Kigali uri mu mijyi ya mbere ku isi igira isuku ibaze twibagiwe ubutwari umunyakenya uri hano umunyakazi uri hano mu kanya avuga ati u Rwanda nabonye igihugu gifite isuku nta muntu utabivuga ibaze noneho wibagiwe abantu bagira uruhare kugira ngo kigire isuku ni ukuvuga ngo umukazi akazi ke ariko kose gakorerwa mu gihugu umuntu akitwayemo neza akagakora uko bigomba ashobora guhesha igihugu ishema navuze abantu batwara abantu n'ibintu mu muhanda ubundi mu bintu bagenderaho cyane cyane no mu bashinzwe guhitamo intwari hari ikintu cyo kutareba inyungu zawe bwite ukareba inyungu z'abandi natekereje ko mu muhanda muri sirikulasiyo zo mu muhanda umuntu ashobora kubona ku buryo bworoshye intwari n'utari intwari kuko hari abantu bahora bumva ko bafite priority sinzi niba warabibonye mu muhanda ntiyite ku wundi uturutse ibumoso cyangwa iburyo wakajya fonse aho abonye hose ubu ngubu ni umuntu nyabwigenda aho udashobora kubintu kuko intwari nifite yumva iri konsante n'ubuzima rusange bw'abantu muri rusange wumva yireba ku giti cye ntashobora kuba intwari nagerageje gukora ku byiciro by'abantu batandukanye n'imyuga itandukanye nerekana ko umuntu uwo ari we wese ashobora kuba intwari kandi ku icyangombwa mu by'ukuri aho nagira ngo wenda tubyumve neza si ukwitwa intwari si izina icyangombwa ni ukubayo kuko ushobora gukora ibikorwa byiza cyane wenda ntugire amahirwe yo kumenyekana yego si byo ariko kumva ko ufitiye akamaro sosiyete igihugu cyawe n'abantu muri rusange nicyo cyangombwa ntabwo rero turwanira izina ryo kwitwa intwari ahubwo duharanira ko buri wese yakora ibikorwa ku giti cye yakora ibikorwa bifitiye akamaro sosiyete bihesha igihugu ishema indirimbo yise uzaba intwari ifite igihe kingana iki ifite iminota itanu n'amasegonda make nishyize mu
mu mwanya w'umubyeyi w'umunyarwanda umaze kubyara umwana akajya amubwira ngo mwana wanjye uzaba intwari uzahora uzirikana ko nawe ubutwari bukureba ntuzumve ko bireba abasirikare n'abanyapolitiki gusa n'ubu umupadiri bizakubera ibyo kuba intwari n'ubu umupastori nuko n'ubu umukinnyi w'umupira gutyo n'umuhinzi n'umworozi noneho nkanavuga ngo uzunganira imanzi kuko sinzi niba wenda turaze kugira igihe cyo kubivuga hari intwari zacu zirimo ibyiciro bitatu imanzi d'abord mbere na mbere imena ningenzi ingenzi rero ni ikiciro kitaragira umuntu kijyaho umwana rero ndamubwira ngo uzaba ingenzi wunganira imanzi z'amanzi z'abanje uzunganire wose ikivi cy'imena imena zakurikiye uzaba imanzi mbese kugira ngo wese ya mihigo bo batangiye yego nta gihe kinini dufite uranyemerera ugire ubutumwa wenda uhereza abanyarwanda ndetse n'icyo basaba ku munsi wa none ndetse n'abakundi bihangano byawe kugira ngo indirimbo tuyibasigiremo ubundi uyu munsi nk'uyu nguyu w'intwari ntabwo ari umunsi ugomba ibyo twigamo ndagaciro twigamo ntabwo zigomba kurangirana n'uyu munsi numva ubutumwa ashaka gutanga uyu munsi buzanaduherekeza umwaka wose ni ukuvuga ngo ubutwari twese buratureba nk'umunyarwanda mu cyiciro urimo icyo ari cyo cyose mu kazi ukora ko ariko kose ufite uburyo wabyitwaramo ugahesha igihugu cyawe ishema cyane mu ntwari twibuka ubu ngubu harimo abanyeshuri abana b'abanyeshuri b'inyange bitwaye ku buryo butangaje bagira imyitwarire y'intwari koko banga kwitandukanya kujya mu by'amoko ibyo ngibyo ntibisaba imyaka umuntu wese yabikora ubutumwa rero nagira ngo mpe abanyarwanda uyu munsi ni uko uri we wese yego waba ukora mu nzego za leta waba uri umusirikare ariko waba uri n'umuntu wikorera cyangwa umuntu uri mu private sector muri civil society umunyamadini abantu bakora imyuga iciriritse abanyamakuru ubwo nibagiwe abanyamakuru muri ino ndirimbo utanzahimba ikindi gitero abantu bambwiye bati kukivugirwa abanyamakuru na impact bafite kuri sosiyete nibwo butumwa nagira ngo mbahe naho abakunzi b'indirimbo zanjye bo icyo nababwira ni uko turi kumwe mu bihe byose igihugu kizagenda kinyuramo ejo bundi tuzaba twinjiye mu cyunamo ngira ngo mbabwire ko uyu mushinga nawo nawutangiye natangiye gutekereza ku ndirimbo nzabagezaho muri icyo gihe